Nongeye kubasuhuza abakunzi ba Authentic Christendom TV. Ubundi Christendom TV ni ukuvuga ingoma ya Yesu itarimo itekinika ry'abanyepolitiki. Niyo mpamvu rero niyo nshingano z'iyi channel ni ukwamamaza ubwami bwa Yesu Kristo butarimo itekinika ry'abanyepolitiki nk'uko Apotre Mignone yari agiye abigenza. Uyu munsi rero ni tariki 22 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2023. Nkaba nje rero gutanga ibitekerezo byanjye cyangwa se komanteri kuri dosiye imaze iminsi icaracara ya Apotre Mignone, ukuntu yari yagambiriye gukora kudeta i Burundi yambaye yitwaje yitwikiriye igitaramo cyangwa se ivugabutumwa. Niyo mpamvu nyine numva ari imwe mu nshingano zanjye cyangwa se ni ikintu ngomba gutangaho komanteri nk'umuntu ufite channel n'ubundi yamamaza ivugabutumwa ritarimo itekinika ry'abanyepolitiki. Ubwo rero mbere y'uko ntanga igitekerezo cyangwa se dukomeza, reka mbanze nsharinge ya videwo ye ivuga nyine aho uko yabitangiye. Reka turebe uko yabitangiye. Ntabwo ndajya kubibaza, ariko dufite ikibazo cy'urubyiruko rutari kujya mu ngabo. Bashaka gucuruza Dubai gusa bose. None tukibaza nitwubaka tugakora ibintu byose, intwari twagize mu gihe cyashize, abana b'abasore bahagutse bakayika ubuzima bwabo bakaza kurinda igihugu cyabo. Igihe kiri imbere ni bande dufite ku rubyiruko ruratinya? Urubyiruko ruva ku ishuri akaba ari muri Range Rover na V8 ya papa n'iya mama ataruhiye n'ubwanwa man urumva ndavuga bacu niyo numva ari ijambo riremereye muri teoloji cyangwa se mu ivugabutumwa. Muri communauté cyangwa sosiyete nk'iyo mu Rwanda irimo abahutu n'abatutsi, twese tuzi icyo bisobanuye iyo umuntu avuze abacu, kandi bikavugwa nyine nk'umuntu nk'uriya. Ubwo icyo yavuze cyarumvikanye, nta wabitindaho. Niyo mpamvu nyine navuze ko numva ngomba kubitangaho commentaire. Ubundi jyewe ntabwo nari muzi Apotre Mignone, namumenye bwa mbere nyine ku ruhimbi yahamagaraga nyine abasore b'abatutsi akoresheje nyine iyo terima abacu ngo bajye mu gisirikare. Nibwo namumenye, ariko bitewe n'uko nsanzwe nzi ko abantu bose bazi ko nyine mu Rwanda ariko bimeze, ko amadini n'amatorero byafashwe bugwate n'inkotanyi. Ubwo nabonye ko nawaje mu bafashwe bugwate n'inkotanyi, ntabwo nabitinzeho cyane kuko ibyo ni ibisanzwe, ariko nkeka ko byagaragaye ko ngo nawe ari mu bafata abandi bugwate. Ubwo rero hadutse ino nkuru y'uko yagiye gukora kudeta i Burundi igapfuba, niho abantu bakoze icyo twita association des idées muri psychologie. Bigaragara ko nyine hari ukuntu ibyo yakoze mbere n'ibyo yakoze nyuma byuzuzanya, bitewe n'uko nyine iryo jambo abacu ni ijambo riteye impungenge cyane mu gihe communauté cyangwa se sosiyete rwandaise irimo umwuka utari mwiza, kuko bigaragara tuba tubona ukuntu bari kutuvudukana kuri social media n'ubugome bwinshi. Bigaragara ko nyine hari ikibazo gikomeye cyane. Hari indirimbo rero, hari indirimbo y'umuririmbyi nakunze ivuga ngo imirimo ya nyuma niyihesha iya mbere agaciro. Excuse me. Donc nyuma yo gukora icyo gukora kudeta yo gushaka guhirika ingoma cyangwa se intwaro ya Evariste Ndayishimiye, hakazaho n'ibyo yari akoze mbere. Niyo ndirimbo niyo yanjemo ko iyi mirimo ya Apotre Mignone ubwo imeze gute. Excuse me.
naho rero natangiye iyo ndirimbo nibwo yanjemo ivuga ngo imirimo ya nyuma niyo ihesha iya mbere agaciro. Reka nsharinge iyo ndirimbo nayo mwumveho gake uko ivuga. Ntimuyobe Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura. Imirimo ya nyuma niyo izahesha iya mbere agaciro. Reka kudamarara kuko utarasoza urugendo. Ntimuyobe Imana ntinegurizwa izuru, kuko ibyo umuntu abiba ari byo azasarura. Imirimo ya nyuma niyo izahesha iya mbere agaciro. Reka Rero imirimo ya nyuma niyo izahesha iya mbere cyangwa niyo ihesha iya mbere agaciro. Uyu muririmbyi yari umuhanga rwose, sinzi aho yarengeye, sinkimubona sinkimwumva. Niba akiriho rwose muzamutere inkunga nawe yagaruke muri tere. Ubwo rero imirimo ya nyuma ya Mignone twarayibonye, ni iyo gukora kudeta. Iya mbere yagaragaye ku Ruhimbi ahamagarira Abatutsi kujya mu gisirikare cy'Inkotanyi. Ubwo rero nyine nibwo twakoze nyine, cyangwa se nibwo abantu bakoze association des idées, bati uburyo bwo yatangiye bya bintu yabivugaga ku Ruhimbi byo guhamagarira ababo gusa akoresheje terima bacu kujya mu gisirikare cy'Inkotanyi. Kumbi yari umugambi yakomeje birangira noneho yaragiye gukora kudeta. Ubwo rero nyine nkavuga inti ubwo imirimo ya mbere ni ukwinjiza abasirikare b'Abatutsi gusa, ubwoko bumwe mu gisirikare, ndetse no kwimakaza supremacy cyangwa se ubusumbane muri sosiyete rwandaise. Niyo mirimo ye ya mbere twabonye. Hanyuma iya nyuma ibaye iyo gushaka gukora kudeta i Burundi yitwikiriye umurimo w'Imana, yitwikiriye igitaramo cy'ivugabutumwa. Iyo niyo mirimo ye ya nyuma rero, ikaba ihesheje ya mbere agaciro. Byumvikana ko ubwo nyine ntabwo ari Imana akorera, ahubwo akorera FPR. Ndumva atabiturenganyiriza kuko ibikorwa birivugira. Ubwo rero niba atari umukozi w'Imana, itorero se yashinze ry'ubwo ryaba ari itorero bwoko ki? Ni itorero ryande? Niba atari umukozi w'Imana bitewe n'ibikorwa bye bigaragaye, noneho itorero yashinze ryo ni itorero ryande? Iryo torero soko muzi uko ryitwa? Itorero yashinze ryitwa Noble Family Church. Noble Family Church ni ukuvuga ngo ni itorero ry'abakomeye, birahagana hera, itorero ry'umuryango w'abakomeye cyangwa se abavuga rikijyana. Noble Family Church, itorero ry'umuryango w'abakomeye cyangwa se itorero ry'umuryango w'abavuga rikijyana. Mbere ya Revolution Française, ikintu bitaga Noble Family wari umuryango bitaga Privileged Social Class. Ni ukuvuga ngo yari family, wari umuryango w'abantu nyine bafite amahirwe kurusha abandi icyo gihe. Byumvikana ko nyine, cyangwa se natwe turabibona ko niko mu Rwanda bimeze. Hari abantu bameze gutyo, bafite nyine izo privilege, bafite nyine ayo mahirwe, bafite ubwo budahangarwa kurusha abandi bitewe n'ubwoko bwabo, cyangwa bitewe n'ukuntu baterura ibibindi kurusha abandi. Ubwo rero njyewe nasanze ko mpereye ku bikorwa bya Mignone byagaragaye ko atari umukozi w'Imana, ubwo ntabwo yaba ari Noble Family Church, ahubwo ni ikindi kintu. Njyewe nagishakiye izina ryitwa RPF, Noble Family Syncretic Company. RPF, Noble Family Syncretic Company. Ni ukuvuga ngo ni nk'ikimina cy'abakomeye bo muri FPR bavanga Imana na politiki za FPR. Mperutse kubivugaho mu kiganiro cyitwa ubushakashatsi, ko iyo leta
yifatanyije n'abayobozi b'amadini cyangwa amatorero ku nyungu za politiki, icyo gihe igihugu cyangwa se abenegihugu ndetse n'itorero bose baba bari mu kaga. Hari ikindi kintu kandi abantu benshi batabonye, ikintu navuga ko ari nka imagination cyangwa se ubugenge bwa politiki ya FPR, bavirinzemo ukuntu babihindura ubuhanuzi bwa minyoni. Ubwo buhanuzi buri ku kiganiro cyangwa se ku gitaramo cyabaye gifite umutwe witwa ngo International Women's Day Celebration 2023 Upgrade with Apostle Mignone. Icyo kiganiro muri icyo gitaramo harimo ubuhanuzi, harimo amayerekwa ya Mignone, ariko jye nabonye ko ari politiki ya FPR bavirinzemo, bahinduyemo amayerekwa. Reka nsharinga ayo mayerekwa nayo mwiyumvire iby'ayo mayerekwa, namwe muragira icyo mubivugaho. yabo kwandura. Ngo u Rwanda ni maternité, ariko iri yerekwa rizagera ku isi yose. Murabyumvise rero nyine, murabyire ati Rwanda ni maternité. U Rwanda se ni maternité koko? Maternité turabizi twese ko nyine ni ahantu haba hari umutekano, umubyeyi uri ku bise abyarira, aruhukira. Noneho niko Mignone abona u Rwanda ni maternité, ni ahantu hatuje ho kubyarira. Kandi twese tubona ukuntu u Rwanda rwahindutse ibagiro ry'abantu, agahiri n'agahinda karavuza ubuhuha. Njye mpita inyabihanga, muri Bibiliya inyabihanga bahita isambu y'amaraso cyangwa se akerudama, isambu y'amaraso, field of blood. Noneho akavuga ngo aho hantu ni maternité, ngo kandi bizakwira ku isi yose. Ku bwanjye ubu bugenge kandi bwa Mignone, bwa FPR, bwitiriwe ubuhanuzi bwa Mignone, hari n'ahandi nabubonye mu gitabo cy'uwitwa Pasiteri Patience Museveni, umukobwa wa Perezida Museveni, nawe afite itorero ayobora mu Bugande. Nawe yavuze ikintu nk'iki mu gitabo cye cyitwa Yesu wa Afurika, kuri paji 180. Yavuze ko yagize amayerekwa, abona umucyo w'Imana uturuka i Bugande ukwira Afurika yose ndetse n'isi yose. Asobanura ko ayo mayerekwa avuga ko Uganda ari umutima wa Afurika. Ku bw'izo mpamvu Uganda igomba gutegeka Afurika yose. Ibyo nabyo nabitanze mu kiganiro cyitwa ubushakashatsi, nubwo n'abanye abantu batabyitayeho, ariko nyamara iki kintu nacyo ni ikintu cyo kwitabwaho, kirakomeye. Donc ugereranyije itorero rya Patience Museveni rwa Bwogo ryitwa Covenant Nations Church, ni ukuvuga ngo ni ibihugu by'isezerano, itorero ry'ibihugu by'isezerano. Ese ibyo bihugu by'isezerano ni ibihe? Ubwo namwe murabyumva, cyangwa se abakurikira murabyumva ibyo ari byo. Ibyo byose bigaragara ko harimo isano, bifitanye isano, iyi myumvire ya Mignone n'imyumvire y'umukobwa wa Museveni, naho baba batarabyumvikanyeho ngo bakore ibintu bijya gusa. Nabyo byose hari ukuntu ibi bintu bifitanye isano. Ubwo rero Imana ishimwe ko ibiduhishurira, kandi bamenye ko nubwo bakeka ko ari ibintu by'ubuhanga bwimbitse tudashobora kumenya, nta bantu babitahura, bamenye ko rwose turabisoma neza tukabona ko ibi ngibi nta murimo w'Imana urimo, ahubwo ni ugukoresha, ni ugusinziriza abantu kugira ngo bakomeze babacakaze, bakomeze babagirira ingazwamuheto bitwaje ko ari abakozi b'Imana, mbese bakoresha itorero
nka branch nk'ishami ry'amashyaka ari ku butegetsi, nk'ishami rya renseignement, ishami rya manekoloji, niko bari gukoresha aya matorero. Ndagira ngo mbabwire rero ko twabibonye twabitahuye, ko aya ari amayeri, nubwo bayakoresha ariko bamenye ko twabitahuye. Ku bijyanye n'ubutinganyi nabyo mperutse kubivugaho, kuko igiterane giherutse gusubikwa i Musanze nari nabivuzeho ko harimo akaboko k'abatinganyi mu kwihimura ku bangirikani, kuko muzi ko abangirikani, abadamu b'abangirikani bari baherutse guterana bemeza ko bagiye guhangana n'ubutinganyi bivuye nyuma yaho rero tubona igiterane cy'abangirikani kirasubitswe bitunguranye. Ku bwanjye nkabona ko hari ukuntu abatinganyi banyuze mu bategetsi, muri farawo wo mu Rwanda, hanyuma nyine bamuha ibyo bashaka by'amafaranga n'amasasu yo kugira nabi. Ibyo byose hari ukuntu nyine amafaranga abatinganyi bari bafite, abayakeneye rero nk'abantu bamena amaraso, urumva kubaha amafaranga niko kazi. Niko nabibonye ko nyine abatinganyi banyuze muri farawo w'u Rwanda bahagarika igiterane cyaberaga i Musanze. Ikindi kandi mwakwibuka ni uko nyine bino bihugu by'iburengerazuba, Uburayi na Amerika, ibyo byose bo barabitahuye ko ubukristo bwapfuye, uretse ko bagihanyanyaza, kandi bavuga ko nyine bwimukiye muri Afurika. Nabyo narabivuze mu kiganiro cyitwa ubushakashatsi. Bo rero nkeka ko bashaka ko nyine aricyo twita ngo tumuhombe twese, bakavuga bati hari reka natwe noneho dukoresha ubutinganyi, noneho ubwo ubukristo bwabo buri kuzamuka tubusenye dukoresheje ubutinganyi rero ni amafaranga batanga, hanyuma bakaza bakavangira itorero. Ubwo rero kuri ADEPR ndakeka nuko byagenze, naho nkeka ko hakoze kashi. Nkeka ko abatinganyi banyuze ku bayobozi ba ADEPR babemerera kuzamura ririya bendera, cyangwa se gutendereza na ririya bendera ku ruhimbi. Mbona ko ntabwo ari ikibazo cy'itorero, ni ikibazo cy'abayobozi b'itorero rya ADEPR. Nkeka ko n'ubundi nk'uko basanzwe babashinja ko ari abakozi ba FPR, n'ubundi bigaragara ko abatinganyi babyumvikanye nabo, barabareka barinjira, baraza bahumanya uruhimbi. Ubwo rero ibi ni ikibazo nkeka ko nyine ubwa ADEPR bazamenya uko si itorero, ahubwo ni abayobozi b'itorero. Ariko mfite message yo guha abantu bo muri ADEPR, uri muri Matayo ibice 24:15. Haranditse ngo, ni muri Bibiliya, haranditse ngo, ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniel gihagaze ahera, ubisoma abyitondere. Ntabwo ndi bujye muri byinshi kuri iyi message, kuri ubu butumwa, kuko akenshi ni ubutumwa bujyanye n'imperuka. Bamwe bemeza ko ubuhanuzi bwasohoye igihe urusengero rwa Salomo rwasenywaga i Yerusalemu mu mwaka wa 70 nyuma ya Yesu Kristo, kavuga ko aribwo ubuhanuzi bwasohoye. Abandi bakavuga bati no, buzasohora ari uko Yesu agarutse. Ntabwo rero ari imperuka ndi kuvuga, ahubwo ndi kuvuga ikizira cyageze ahera, cyageze muri ADEPR. Nkaba numva ko ari ikintu, niyo message yanjye ntaye abantu muri ADEPR, ni uko ikizira cyageze ahera. Bikaba bivuga ko nyine itorero rya ADEPR nkaho rirangiye, ni nkaho ripfuye. Ku bw'ibyo rero niyo message mbahaye. Hakenewe icyo bita reforme, hakenewe itorero tuzi rya ADEPR uko ryagombye kwitwara. Ntabwo rero mbitindaho nyine,
icyo kwibandaho nyine ni icyo nyine cy'ikibi cyageze ahera muri ADEPR. Gusa icyo navuga ku butinganyi ni uko ubutinganyi Imana ntabwo yanga abanyabyaha, yanga icyaha. Ni ukuvuga ngo nibyo koko tugomba kwamagana ubutinganyi, tugahamagarira abatinganyi kwihana ariko tutabahutaza. Njyewe niyo mesaje niko nyitanga, niko numva mu buryo pastoral abatinganyi bagomba kugerwaho, bakabwirizwa, abemera nyine bakemera, abanga bakanga, ariko nta kubahutaza. Abantu bafite gahunda yo kubahutaza, nagira ngo mbibutse ko ubwo iyo ntabwo ari uburyo pastoral. Ku bijyanye na kudeta, ngaruke ku bya Mignone, nakwibutsa abashingantahe ko mbere y'uko Mignone aza gukora igitaramo mu Burundi, hari abandi bahanzi b'abanyarwanda baje mu Burundi mu mwaka ushize. Nkeka ko bariya abantu bari baje n'ubundi nko gutegura igitaramo cya nyuma cya Mignone. Niko nabibonye, niko ndi kubyiyumvira. Baje nko muri sondage d'opinion, baraza yenda bo baje batazi ko hari abandi bantu bari kumwe nabo baje gukora izindi gahunda. Niyo mpamvu bose nabafata nk'inkotanyi, nk'abakozi b'inkotanyi nk'uko turi kubona Mignone, ariko ibyo byose kuriya kuza kwabo n'ibi bibaye ubu ngubu nabyo harimo icyo twakora association des idées, cyangwa se uruhererekane rw'ibikorwa. Bikagaragara ko bari abahanzi baje mbere ya Mignone baje gutegurira Mignone kugira ngo aze gukora igikorwa cyapfubye. Ibyo ndumva ntabwo nabitindaho, ni observation numva nakwibutsa abashingantahe kugira ngo ubutaha bazajye bacana ku maso. Reka noneho ndangirize kuri dosiye ya Dr Rusa, nawe njye mbona azi Burundi, sinzi ikigero kimwe mwizeraho. Ndamwemera uruhande rumwe nk'umupanafricaniste, kuko abapanafricaniste n'abantu nemera cyane, ariko aho ntemeranya nawe nuko ntacyo avuga ku ndangagaciro za FPR zibangamiye panafricanisme. We avuga panafricanisme rito yo hanze y'u Rwanda, ariko ibyo mu Rwanda ntabivugaho. Ubwo rero bigatuma nyine asa n'akorera hejuru ya zeru, njye niko navuga, kuko yagombye ujya guhereresha ihera ku rugo, cyangwa se la charité bien ordonnée commence par soi-même. Niba adashobora gupromotinga panafricanisme mu Rwanda, akajya kuyipromotinga hanze, kwiyamamaza hanze, njye mba mbona nta cyanga bifite cyane. Ariko ntabwo nje kumupinga hano, ahubwo nje kuvuga kuri commentaire yatanze nawe kuri dosiye y'iyobokamana ikoreshwa nabi, aho yemeje ko nyine aho yemeza ko iyobokamana imaze imyaka 100, amatorero ageze mu Rwanda ariko no mu karere hose muri Afurika, ariko nyamara urwango rwakomeje kwiyongera, gucika mu bice byakomeje kwiyongera. Akavuga ati ubwo rero ntacyo byamaze, ntacyo twabitegaho, nta musaruro tuzabivanamo, kuko ntibakoze inshingano zabo kugira ngo barwanye, kugira ngo bigishe urukundo, banamagane division, gucikamo ibice, gucamo abantu ibice. Ibyo birumvikana, nanjye niko mbyemera. Ariko icyo nakwibutsa Dr Rusa ni uko Imana dusenga nayo yavuze ko ayisenga, Yesu dusenga nayo yavuze ko amusenga, kuko ngo yavuze ko ari umugatolika. Ntabwo ari fake, ahubwo ikibazo ni abantu bita ko bakorera Imana kandi ari fake, nka Apotre Mignone. Apotre Mignone ni urugero rufatika rwa hafi. Icyo kibazo gihari ni uko
abiyitirira umurimo wa Kristo atari wo bakora, ari fake. Abandi bashaka, bafite inyota n'ishyaka ryo kubikora, bakagirirwa nabi nk'uko twabibonye kuri Kizito Mihigo. Ni ukuvuga ngo hari ubwoba butuma abiyemeje gukora umurimo wa Yesu Kristo batawukora neza bitewe n'ubwoba. Ubwo ikibazo ni ubwoba, ariko noneho ubwoba si cyo kibazo, ahubwo aho buturuka nicyo kibazo. Nko mu Rwanda ubwoba buturuka muri FPR. Ni ukuvuga ngo FPR nicyo kibazo ku mikorere y'itorero, ku mikorere y'amadini mu Rwanda. Nkeka ko ahubwo nicyo wahera nkawe Pan-Africanist, ugafasha amatorero kugira ngo ahumeke, yigenge, akore umurimo wayo nk'uko amatorero ahandi abikora mu bwisanzure. Ntabwo ibyo twabijyaho impaka, urabizi ko Kizito yishwe azira uko we nyine yari yatinyutse kugira ngo yigishe urwo rukundo, yigishe ubwo bwiyunge, baramwica. Inkotanyi zaramwishe, ibyo ntabwo bijyaho impaka. Tubona Idamange mu bintu afungiye nuko yavuze ko abanyarwanda ngo barambiwe bayobowe nk'intama zitagira umwungeri. Iyo ni terime teologike yazize, intama zitagira umwungeri. Ubwo rero bikumvikana ko abakozi b'Imana bariho, ahubwo antikristo ikorera mu mashyaka, ikorera muri za guverinoma, niyo ikomeje gushyira agapfukamunwa ku matorero n'amadini byo mu karere, cyane cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Dr. Rusa nkaba nagusaba ko mu Pan-Africanist aho mu Rwanda icyo kibazo wagerageza kugikemura, cyangwa se gutangaho ubufasha kugira ngo itorero ribashe guhumeka. Ntabwo rero bitindaho cyane kuko nzabigarukaho mu kiganiro ndi gutegura cyitwa nzacyita Breaking the Silence. Nibwo iki kiganiro kivuga ukuntu itorero ni urumuri, cyangwa se ni umunyu n'urumuri by'isi. Niyo mpamvu nyine nk'uko Dr. Busa bivuga, nyine ntabwo ayo matorero akora nk'umunyu n'urumuri by'isi, kubera ko hari ubwo bwoba buva muri za guverinoma bubuza abantu gukora bisanzuye, bubuza abantu ko bubangamira Imana gukora. Ubundi Imana ikorera mu itorero kugira ngo icalenjinge abanyepolitiki bakorera antikristo. Ubwo rero nk'uko nyine ndi kubivuga, nzabigarukaho mu buryo burambuye mu kiganiro nzita Breaking the Silence. Hagati aho ngaho rero reka nsoreze aha ngaha mbasaba ngo abashyigikiye ingoma ya Kristo, cyangwa se ubwami bwa Kristo butarimo itekinika by'abanyepolitiki, mukore subscribe, share, like and share. Reka dusenge Imana. Mana ya Isaka na Aburahamu, Mana wowe ugusha imvura mu mirima y'ababi n'abeza, ukayigusha mu mirima y'abatinganyi, ukayigusha mu mirima y'abicanyi n'abakoresha izina ryawe mu bugizi bwa nabi butandukanye, ni nawe Mana ifite amaso atunganye atihanganira kureba ikibi no kurebera abarengana, nk'uko biri muri Bahakuki igice cya 1 umurongo wa 13. Kubw'ibyo Mana yera, ndasenze nti shyira ku iherezo ikibi, ubugome no kurenganya byimitswe n'inkotanyi mu Rwanda, muri East Africa, muri SADC ndetse no ku isi yose. Bisabye mu izina rya Yesu, umwami n'umukiza wacu. Amen.